Ishyamba ryabagamo umuzimu, noneho ishyamba riza kugira gutya, umuzimu wabagamo haza kugira gutya, haza abapasiteri birukana uwo muzimu wari uri mu muntu, umuntu we aragenda hasigara umuzimu. Umuzimu usigara uzenguruka, noneho ukazenguruka nta muntu urimo. Noneho uza kuza kubona abatubuzi babiri, umuzimu uza kuza guhita ugira iki? Winjiramo mu muntu umwe muri abo. Tarisigiye we. Bimeze bite deka? Nese bimeze gute? Neza. Ku mugoroba cyagiye tugiye mu Tubanze isoko. Ay, gucecetse, turapasura amafaranga. None wa mugore wari uri gucugusa ibiryo, ya phone ni mama, nageze mu rugo ndakabura. Nawe ni umutubuzi. Ewe bana we, turapfa. Ntabwo bizi, njyewe umuntu naramubwiye baturuka ku bwawe Ntago hari. Ndamubwira ati mu munota. Ahubwo turagabana. Kubera ikintu. Turagabana, turagabana, turagabana. Turagabana. Ntabwo turi tugabana. Ari isuku. Bari barimo kuganira ndetse kandi bari gushaka kuba bagabana amafaranga bagize gute, amafaranga batubuye. Umuzimu uza kureba, ureba Dekati, uramureba, usanga ari we ugomba kwinjiramo kuko niwo umubiri wiwe bari bashimanye pe. Noneho Dekati ubwo rero yahise umuzimu umwinjiramo nyuma y'uko hashize imyaka 34 utarabona umuntu winjiramo. Wabonye Dekati uramushima. Reka dukomeze.